Reba ukuntu uri bobo. Mana, urongera kunkozaho izo njaba. Ubwire bro, basi sorry. Ni prank. Ese ko Ni prank bro. Ni prank. Ni prank we, ni prank. Kabira bamubwire ko ari Ugera mu bwonko hazima, Mana. Oya, numukubite, numukubite, numukubite. Ni prank. Mwagiye mumugira Man, mu bwonko ntabwo hazima nari nzi batekereza. yuko wanyanga. Ntabwo nari nzi ko wanyanga ibintu ako kageni. Ariko Prank. Yego sha. Koza, Mana, mpereza iyo telefone, mpereza iyo telefone. Prank Mana, ko numva numukubite. nagukubita nk'urushyi. Man, please go pass sorry. Uri kunka nyine, wajya uneguza Okay. nyine. Guys, nitwa Denise, munzi muri team ya Bwoba Empire, tukaba nkaba ngiye gukora prank Bwoba ewana ya danger, ya danger. Umva kamera, kankubwire katupange wihishe inyuma y'igiti ewana ku buryo atari bukubone, sibyo? Ngiye guhamagara Bwoba, mwumva muteshe umutwe, muteshe umutwe, ariko ewana muteshe umutwe ku buryo ari busare gusa nyine nabimenye ewana banza ari bunkubite kabisa, arankubita. Musize muri barimo bariyambura, ndashaka yuko mukorera prank. Ngiye kumuhamagara aze ahangaha, ni nyine ahangaha nihishe, noneho mutungure mukorere prank, ariko ntabwo turi bukoreshe kamera kuko dukoresheje kamera twashutinze filime ndende, mva filime nziza iryoshye, muzajyeho muyirebe kuri Bwoba Empire. Noneho ikintu gihari, cameraman rero, sibyo? Wowe uraba ukora ibyawe, ngiye kumuhamagara, ntuvuge, ubujye uceceke, kamuhamagare. Ubundi mwebwe ewana muzambwire muri comment. Ahubwo ndabona aje, namuhamagaye, ndabona aje. Ihishe, ihishe ewana, mva ihishe ku buryo nyine n'iyi telefone ngiye guhita nyihisha. Bwoba sha, nari nicaye ahangaha nyine tu nagira ngo nkuvugishe man turi twenyine. Kumpamagara ataraniyambura, ubundi wowe wagwana. Ntabwo wari warangije, nari nzi ko warangije. Ati man, utuboro nari ndimo tise tuncanze nyine, bituma nyine ntinda kwambura ibyo man byanjye. Mana we, mfasha noneho turimo turakina, turi muri movie yewe. Nari ngukumbuye shawe, nari ngukumbuye, nakurebaga kuva hasi kugera hejuru, Yesu, nkumva da Ariko nkumva nyine mfite wari ubushagaga. Wari umumbuye. Ngo sha. Ariko menya nkanywera urumogi. Oya. Kumbura umuntu Na muri umva gukina si na filime. Ntabwo nanyweye urumogi, ahubwo suzi igihe tumaranye igihe kinini, kumva Ndi kukumva mama. Gukunda kumva aye man, ibintu byo kunyita mama, ibyo ngibyo uzajya ubinyita turi gukina filime, turi gushutinga. None urambyarutse. Ntabwo nkubyarutse. Ntuzi ntabwo Ahubwo uri mama ibyo ni wanjye. ibya filime man. Nyine njye ngufata nka mama wanjye, uri mama wanjye, sibyo? Si uri mama wanjye? Bya mama man biza muri shoot, turimo turi kuri scène, turi gukina. Ngaho none. None se mu bundi buzima busanzwe ubwo ndashaka kuba nyine turi kumwe. Oya, mvana aho mutwe, turi kumwe se bivuze kunshyira Ahubwo se Ngaho. bite byawe? Umukobwa none nako mama wowe utumye nkubaha. Ariko mama ibiki? Ntabwo ndi mama wawe ngeze, ntabwo ndi mama wawe. Ibyo ngibyo ni ibya filime. Aka kanya njye ndagukunda, ndaguserire buri gihe, ndaguserera, none ntabwo ushaka kubyumva se? Ariko se Uvuze- ubu ngo mwabaye mute? Ura ugize. Jya ushyira hasi agapira, mbese uzirongora, ubundi zirongora. Si umuntu yanyweye ibiki mwaka byawe va mu nzira mugende. Ariko se ako bwoba man, ntuncike, ndashaka kukubwira Imana, ibintu umunsi baguhaye iki? byiza. Mva nyine mpagurutsa se basi. Ngira. Mpagurutsa ariko. Ntabwo cyangwa biratandukanye bebe, haguruka se. Twagize ngo ni ibintu bizima ugiye kumbwira. Mpagurutsa please, hasi wampagurukije. Abakinnyi muri iyi minsi bagenze bari. Mpagurutsa. Reka tujye Yewe. mwaba uyu munsi. Ukumva mvuye hano hirya. Mbabwire rero. Oya, vuga utamfashe. Aho se wabaye icyo ubundi? Uba muzima man, ibintu uri kuvuga byo bihereye nyine. Mbwira icyo wari umpamagare. Avi, twigane firifiriko k'umugoroba keke. Ntacyo ukabyo kose ibintu cyangwa ukabyara. Man, reba ukuntu ngize, ah. Ngaho va mu nzira, ntiwagiye se? Ngaho ugenda. Mbwira icyo wari umpamagare ubundi. Kandi ntabwo nzagukoreshereza muze kuretusha. Eh, banabishyizeho iyi foto nabi dance. None se? Bamondaguye. Umva, pole. Sibyo mama? Eh, bamondaguye wenda rugure nka mama wanjye nabi. Ako ibya mama ni ibiki? Ntabwo ushaka ibya mama. Kugira ngo ibi byande. Ibintu by'urukundo. Urukundo. Girira. Nkundane nawe. Ngo sha. None ushaka ko dukunda tukakwakina nyuma ya dada mwana, ibintu uri muri seri. Ako se uri mu biki? Watuje ubundi tukumvikana. Mwana, iri hano nga mu nzira kigoryi, kandi mwana wagira ngo utume mwubahuka ibintu bitangiye kuzana neza. None se ntabwo ukunda wowe? Ntabwo ujya ubibona ko Nkukunda muri filime cyaze, ngufata nka mama wanjye nyine. Mba gusa hari umwana wigeze ubona wanga nyina? Nkukunda muri filime, ngufata nka mama wanjye, nawe ukamfata nk'umuhungu wawe. Iyo filime irangiye, sibwo ibindi ushaka nyine, ushaka ko dukundana nyine. Ngo gute? shaza. Gute nyine? Gukundana maze Ndetse gukina filime simbifiringa. Tugatembera. Twakina na Yesu tutaje muri shoot tugatembera njyewe nawe turi kumwe. Uzi ukuntu uri boga? Tutankoraho cyane. Mbega ukuntu uri boga! Mwana, urongera kunkozaho izo njaba. Uba ubwire bro basi, sorry, ni prank. Ni prank bro, ni prank, ni prank we, ni prank. Kamera bamubwire ko ari Bikira mu bwonko hazima mama. Dore kameramani nguriya, ni prank twagukoreye, prank basi, sorry. Zana hano, zana hano. Sorry, oya, ntumukubite, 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 ni prank. Mwagiye mumugira mu Man, bwonko ntabwo hazima nari nzi atekereza. yuko wanyanga, ntabwo nari nzi ko wanyanga ibintu ako kageni, ariko Kuranga. Yego sha. Baza mwana, mpereza telefone, mpereza telefone. Ni prank. Ko numva nagukubita nk'urushyi. Please, go pasi, sorry. Uri kunga nyine, wajya uneguza nyine. Okay, Ukambwira uti ntaribi. Kamera neguza. Umva, nari nzi ko nkunda, wansariye, nzi ko wansariye. Ndagukunda ariko. Urankunda? Nka mama wanjye. Ah, tugende guys, mukoreye prank, yarankuyemo iyo kotsa. Bye.